none ikaze cyane kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari nanone indi sabune mwakomeje kunsaba kenshi, iyi sabune y'igikundiro ku bantu bafite icyangiro. Ngiye kubabwira uko ikorwa, ibyo ikorwamo n'uburyo ikoreshwa. Twagiye twe gutinda ku bantu bafite icyangiro cya hato na hato, kwangwa n'abantu nta mpamvu, mbese umuntu akiteka ukabona yakurakariye atari uko mufite icyo mupfa, ahubwo ari ibintu bikuru. Abantu barabatongera nshuti, umuntu agutongera icyangiro ku buryo aho wakomangaga bakurebera ku gikanu, kibaza se aba bantu nabakoze iki? Mbese babandi mwahuza ukabona nibo bari kugushyira ku ruhande, ukajya ubona abantu bateranye bari kukongorerana, icyangiro ni kibi cyane, ni igisuzuguriro nyine birajyana. Icyo dukeneye nk'uko dukora izindi sabune zisanzwe, ni iyi sabune isanzwe ibonetse yose ku bakarabi y'amazi nta kibazo, ku bakaraba ifashe nta kibazo. Hari n'abantu bambwiye ngo nzababwire se gukaraba ni iyihe sabune nziza mu gukaraba, cyane cyane haba mu maso no ku uruhu, umuntu afite aho ariho hose, haba mu maso cyangwa se ahandi ku mubiri, nzabibabwira. Aha rero iyi sabune bwo buyifite aho ku ruhande, tukagira n'amazi angana na kimwe cya kabiri cya litiro. Ku bantu aba ari benshi mu muryango mushobora gukoresha amazi mushaka, ubwo ari nka litiro mushaka gukoresha isabune ebyiri zirahagije. Isabune iciyemo yaba iriya dufurisha ifashe twita gifura, ashobora gufata nk'iyi bacamo ku mabotike abantu bagurisha, niyo yakoreshwa. Niba murana nk'umuti w'isabune ushobora kuba urimo isabune eshanu, uca agace kamwe ukatamo agace kamwe, iyo wafashe amazi angana na litiro ukata uduce tubiri. Nizere ko byasobanutse, kuko mushobora kuvuga isabune mukibaza mutese ni isabune ingana iki, ifite garama zingahe, ni nk'iyi ngiyi rero. Hanyuma niba ari nk'izi zo mu dukarito zo gukaraba, ushobora gukoresha imwe wakoresheje kimwe cya kabiri cy'amazi cya litiro, birumvikana. Wakoresheje litiro yose ukoresha isabune ebyiri zizo mu dukarito nyine zo gukaraba, cyane cyane mu maso cyangwa no ku mubiri. Ikindi kintu dukeneye umunyu ntushobora kuburamo, umudarasini ntushobora kuburamo, narawuvuze mu ndimi zose n'uburyo iboneka. Karafu ntiyaburamo, narayisobanuye mu ndimi zose n'uburyo iboneka n'aho iboneka. Ikindi kintu ni umucyayicyayi mubisi niwo dukeneye. Ikindi ni bazilike, ubwo kubaba bafite umukunde bashobora kuwukoresha, ariko kutawufite ntabwo ari ngombwa. Uwabona amazi, aya mazi twita rose water, ari amazi y'iroze, ashobora kuyakoresha, ndababwira ajyamo uko angana. Uwabona zira ndabo z'iroze yazikoresha, mivangwa gute rero? Ufata ya mazi ukayashyira ku ziko, hanyuma iby'ibibabi ukaba wabironga neza, ukabikorera isuku neza bisukuye, ukabishyira muri ya mazi. Wamara kubishyira muri ya mazi ugashyiramo n'umunyu n'isukari. Uwabona ikigina yayikoresha, uwabona iy'umweru yayikoresha. Isukari yariyo yose, uwabona zira z'udukibsi ashobora kuba arizo akoresha, kamwe karahagije. Ziraboneka mu marimentasiyo, haba mu dukarito twazo, uretse ko zihenda, ariko nizo z'umwimerere. Ni nk'uko tuvuga umunyu wo mu nyanja, nyine uriya munini. Imyunyu yose iva mu nyanja, ariko uyu nguyu duteka uba wasubiwemo, hari ibindi bongeramo. Mu gihe uriya wundi munini ni umwimerere nyine, nuko bawuvanye ku kirombe bakawuzana ku isoko. Hanyuma rero wamara kuvangamo ibivangwa, uretse ubuki nibwo bushyirwamo nyuma bwonyine, ukatereka hasi ukayungurura, ukayungururira muri ya sabune amazi agishyushye, bikamarana iminota 30. Iyo ishize urabisya, ushobora kubisya mu kamashini waba utagafite, ugakoresha isekuru kugira ngo ya sabune inoge, birumvikana haba harimo amazi, cyangwa se kugira ngo bibe byiza ku muntu udafite isekuru ntagire n'akamashini, ushobora gukoresha karape ukarapa ya sabune ibimeze nk'utuntu tw'utuvungukira, noneho byageramo ya mazi bikarushaho kuba byiza. Ubwo ukoresha iki? Akamamiyo kabivanga cyane, nka kwa kundi bakubita amagi kakivanga kakaba nk'akavuguto,
hanyuma hashira iminota mike ubona hari akavuguto keza cyane kanuzi, ugashyiramo ibiyiko bibiri by'ubuki, ukongera ukavanga neza kakaba akavuguto keza. Iyi sabune iba ari umwimerere, iba ari umuti utavangiyemo ikintu na kimwe kindi kibaho wikoreye mu rugo. Hanyuma rero iyi sabune ikoreshwa umuntu agiye gukaraba, ushobora kuyikaraba yonyine cyangwa se ukayikaraba nyuma y'iyo usanzwe ukaraba, cyangwa mbere iyo usanzwe ukaraba ukaba wakaraba bisanzwe, ariko iyo wayikarabye ubundi bibaye byiza. Izino mbabwiye uyu munsi uko ari ebyiri zakoresherezwa rimwe, imwe igakoreshwa nko mu cyumweru kimwe, indi igakoreshwa mu kindi cyumweru. Ni nyinshi, imara igihe, ishobora kumara amezi angahe. Kandi icyiza cyayo ni uko n'umuryango wose uyikoreshaho, cyane cyane aba bantu bakunze kwibasirwa n'imyuka mibi. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kurasa subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.